nabaciye imitwe nayijugunye mu kizenga indi nyijugunya mu mazi manini aho ngaho nabacaga imitwe nkayijugunya mu mugezi munini no mu mazi niko ibisazi byanjye byabaga byanegetse ariko nageze mu buyobozi birashira nta mpamvu ndi kuvugisha ukuri imbere ariko nkuko mwabyumviye yasaga naho ngo afite gahunda yo kuzica benshi ubungubu Imana imbabarire nkigera mu buyobozi nibwo namenye yuko ari icyaha ndasaba Imana imbabazi n'ubuyobozi bw'igihugu n'abaturarwanda bose njyewe niyumvagamo mu bwonko bwanjye ko nzica abantu 40 biratubabaje cyane Kazungu rwose yari umuturanyi wacu ariko yari bihemo kuba batamuzanye hano ngo umuntu wese amurebe biratubabaje Mwami w'ijuru n'isi turagutakiye Perezida rero ryarakomeje nyine polisi igahuza ibyo bimenyetso ihuza amakuru kugeza igihe afatiwe ejo bundi itariki 6 n'amakuru rero mu byukuri tubona mu buryo nyine bw'iperereza habwa n'abantu guhuza ibimenyetso guhuza ibivugwa guhuza abashobora kwa muzi ukarinda ukagera ku mukome nkuru ya nkuko nawe yabibwiriye intambara ni nyinshi kuri isi yacu Mana udukunda twese ntabara abantu bawe ushaka gukurikira inyigisho zose zabayeho ni kuri Kunda Ubwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahehe uragikurikirana nicaye mu ntebe kubera ibintu nabonye kuko genda nageze ejo hakiri kare ariko muzadufashe mu muzane mbere yuko ajya mu rukiko wenda mwadusabira ubuyobozi bukamutuzanira tukamureba niba ariwe dushobora kuba tugira uburangare twebwe abaturage n'abayobozi ntibadukangurire kugira ngo dushishikarize abantu dutanga amakuru twebwe hakiri kare biratubabaje cyane Kazungu rwose yari umuturanyi wacu ariko yari bihemo kuba batamuzanye hano ngo umuntu wese amurebe biratuba ko kugira ngo umuntu nkuri aho umunyabyaha bumujyane bamujyane bahite bamugarura biratubangamira kurebana nawe aratwijundika turabafite benshi hano muri karitsiye bagiye bica abantu kandi bakagaruka ugasanga abantu batanze amakuru batwitwayeho umwiko munatwe tuba dufite impungenge ko ejo cyangwa ejo bundi bazatwica turabasuhuje mu izina rya Kristo Yesu ngiye ndiye Emmanuel iyi ni Kunda Ubwenge TV tugushimiye wakoze subscribe ugakora share like comment twifuje kugaruka kuri ibi bintu bimaze iminsi bicicikana ku mbuga nkoranyambaga by'ubugome bukabije bwakozwe n'uwo bita Kazungu Denis aho ngaho ni inzu yabagamo nk'uko mwagiye mubibona henshi cyane ntuze gutekereza impamvu tubizanye ko bakora umurimo w'Imana ivuga butumwa mu ndirimbo no mu ijambo ry'Imana ibi babyinjiyemo gute reka twihanganisha imiryango ya buriya babo kwa Kazungu Denis mu bugome bukomeye kandi bukabije reka kandi twihanganishe inshuti zabo mu byukuri zifashe kwitama mu buryo bw'amaherere ni byiza ko twamagana ibi bintu natwe kuri Kunda Ubwenge TV mujya mwumva kenshi ngo umuntu aburi wirengero abandi ngo byagenze gute rimwe na rimwe abandi ngo leta y'u Rwanda bavandi mwari ibintu byinshi cyane tugomba kujya twitondera kuvuga kuko umwanzi ari gukorana imbaraga nyinshi kandi ibintu by'ubugome cyo ni igikoni yaracukuyemo agashyiramo abantu nkuko muri kubibona bagiye babigaragaza kenshi ni inzu yabagamo yihariye y'umwihariko iri ahantu bwite ibyangombwa akabinyaga abantu uburyo bwose amafaranga n'ibindi akabacurika ntabwo byoroshye kumenya impamvu yasambanyaga aba bantu akanabanyaga ibyangombwa byabo n'amafaranga n'ibindi ndituze gufata ibyaha byose ngo tubishyire ku bakobwa yishe kuko abahanga bari kuvuga ko mu badamu bakoranaga na Kazungu harimo abahamagaraga abo bantu bakigira inshuti n'abadamu cyangwa n'abakobwa bigaragara ko bafite akantu bakabahamagara bazi ko baje kubasura mu buryo bwa business ngo bajye inama bahagera akaba akohereza Kazungu nk'umugabo we
akisanga ari mu maboko ya Kazungu akamukoresha ibyaha akanamwica. Aha rero muze gusobanukirwa ko aba badamu aba bakobwa mutaza kubafata nk'indaya ruharwa cyangwa se ngo mubeze, ahubwo mwirinde mu byo muvuga, kuko amakuru ari kugenda atangwa aragaragaza ko aba bakobwa bashobora kuba nta n'uruhare rwo kujya gusamana na Kazungu rwaba rwari rubajyanye, ahubwo bisangaga kwa Kazungu nk'abagiye ku nshuti ye ya mugenzi wabo. Ni ubugambanyi bukomeye cyane nawe wakisangamo. Ahubwo nidushishoze, nicyo gitumye dukora iki kiganiro ku bakunzi bacu bakunda Ubwenge TV kigufiya ngo mu madini musengeramo, mu nsengero no mu matorero, mu macace, menya mugenzi wawe, bana n'umuntu mugira inshuti, ariko byibuze umenye ngo akora ibi. Atwika amakara se akora ibingibi biciriritse cyangwa se byiyubashye ari kurabizi, kuko kubona umuntu yatsabye, kubona umuntu akora inshingano zose zikeneye gusohorwa amafaranga, akabona ahora mu mapati adashira, ukabona kimwe cyangwa ikindi kimugaragaza nk'umuntu ufite ubushobozi, ariko mu by'ukuri nta bintu zi akora, aho nawe ari akabazo. Tubyitondere, ariko kandi biranagoye. Nta muturage ufite uburenganzira bwo gusaka mugenzi we, mwe munabizi, ejo utazirukangira ku muntu ngo numvishe ko ibintu byanjye biri hano, ugahanwa n'inzego zifitiye ububasha. Nta muturage ushinzwe gusaka mugenzi we. Nta biranagoye rero ko wamenya ngo uyu muntu iwe hari iki cyangwa se bimeze gute. Ariko mu buryo bwo kubana nawe no kuguhamagara ngo ngwino dukine diru, kuguhamagara ngo ngwino tujye inama, menya aguhamagaye arinde, aguhamagariye hehe, aguhamagaye ryari, aguhamagariye harinde, ninde ubizi ugiyeyo mu buhe buryo. Imana niba umugisha, ibi nabyo biratwigisha nk'abakristo uburyo kitwitwara, uburyo kitugenda n'ibyo dukora. Yewe birakekwa ko yakoranaga n'abandi benshi, dore ngaho kwa Kazungu mu Busanza, muri Kicukiro, Kanombe, ni mwibyo bice. Imana ibahe umugisha kandi mukore mu isomo rikomeye bakristu bene data, banyarwanda muri rusange, mutuye igihugu cy'u Rwanda. Imana ibahe umugisha. Nabyo bigaragara ko bifitanye isano na biriya bya Rwampara muri murenge wa Kigarama muri Kicukiro. Iperereza rero ryarakomeje nyine, polisi igahuza ibyo bimenyetso, ihuza amakuru kugeza igihe yafatiwe ejobundi itariki 3. Ni amakuru rero mu by'ukuri tubona mu buryo nyine bw'iperereza, habwa n'abantu guhuza ibimenyetso, guhuza ibivugwa, guhuza abashobora kuba bamuzi, ukarinda ukagera ku mukome nk'uriya nk'uko nawe yabibwiriye. Ngiye ukuntu nafashwe, ni mugenzi wanjye twibanaga, kubera ko bamuhamagaraga bamubaza, kubera uwo munguwo mugenzi wanjye twibanaga wari ugifungurwa ntotezaga, bari baramubuze. Mugenzi wanjye rero niwe wantanze. Ubu ngubu Imana imbabarire, nyigera mu buyobozi nibwo namenye yuko ari icyaha. Ndasaba Imana imbabazi n'ubuyobozi bw'igihugu n'abaturarwanda bose. Njyewe niyumvagamo mu bwonko bwanjye ko nzica abantu 40. Nabaciye imitwe, nayijugunye mu kizenga, indi nyijugunya mu mazi manini. Aho ngaho nabacaga imitwe nkayijugunya mu mugezi munini no mu mazi, niko ibisazi byanjye byabaga byanegetse. Ariko nageze mu buyobozi birashira. Nkuko mwabyumviye, yasaga naho ngo afite gahunda yo kuzica benshi.